ntunzwe iyo nahita njya muri dushe sinakunda kongera kanseri n'agaparo n'igisheri wanjye mpumura ngomba kumutotora sheri bimeze bite sheri bimeze bite byagenze gute sheri umusazi usikoreje gufata ku ngufu kagame ndetse nirinda atwaye ese ni wese yashakaga gusa umusazi nzi mu muhanda yasize w'umugabo usikoreje gufata oh murana ubwoba bwawe umwana ubwoba bwawe oya ntabwo ari ubwoba ndamubona yego agahise nawe ubwoba bw'abagore none tuza meze neza tuza rega tuza n'ubwoba bwawe sizajya ubona n'abantu birukana n'umusezeranye ukamenya uba arakurebye abona ni wowe mwiza wenyine ahita akunyanyagirana utabobe ko aragiye kumfata ku ngufu ko aragiye kumfata ku ngufu gusa uwo yaba ari umusazi se hari umusazi ufata ku ngufu nawe ubizi koko nanjye si ubworo umwana aritwaye nicyo kintu kimbabaje gusa ese ubu ngubu kuko none gufata ku ngufu nta kibazo se ese akaba yabayobeye ku mugore wanjye madamu urabizi sinkwanga pe nawe ubwawe ari wowe wahagwa ndi gushaka ubuzima bwawe kabisa ariko na kino gifite iyo ubona ega pasiteri urya neza ariko ngomba kumukura ariko uko byagenda kose nanjye wanjye akamera neza tu ni ikofi ya cya gipasiteri waza mu modoka nsinzi ndabona kumureba kuko nkomeje kubitekerezaho cyane atuma ncumura niba uri umaye basi maka ntacyo gutwara Alo bitese uri hehe ubusa mwanzi si twamutsenzera waje mu rugo ko mushaka tukenjoyinga okay sawa banguka ndagutegereje okay ni ukuri kw'Imana umva ibintu nashakaga byagenze neza ni ukuri kw'Imana yasaze rwose umva noneho ngubu bigiye kumbera amahire pe inzozi zanjye noneho nzigezeho yego rwose ntabwo nabizi ntabwo nazuyaza rwose umugore ntazabimenyara ariko ntazamenya ko ari iterambere nshaka kugira ngo mwiteho neza ushobora kuzabyina ariko ntabwo mbizi pe mana we mana ishimwe wahageze biteze umeze neza se isi yagiye ndumva ndi happy imigambi yanjye yose igiye kugenda nk'uko mbishaka noneho ni ngombwa kugira ngo tujye kunywa akantu nakubwiye ko tuzatembera ariko I have one question famiye tuzabigeza ko nibakumbura famiye tuzakoresha uburyo ki bwose bushobotse ku buryo batazabimenya tayari kabisa I trust you ndikumva nishimye noneho rero ubwo si twagenda
duhita tugenda twagenda nta kibazo abana ni uguhita tugenda cyane rwose ndetse